ritwongera inshingano yo gukurikiranye na ibijyanye n'icarozo. Iyo nshingano rero komisiyo irayifite. Ubu ngubu ikibazo twari twagize nuko iyo nshingano yari itarinjizwa muri structure ya komisiyo. Ariko ejo bundi aho ivugurura ry'imiterere y'inzego za leta isohokeye noneho twa muri komisiyo y'uburenganzira bwa muntu hagiyemo unité izakurikirana by'umwihariko ibyo bibazo. Ubu rero nukuvuga ko nitumara kurokrita abakozi bajya muri iyo unité icyo gikorwa nacyo tuzatangira kugikoraho. Ariko mu gihe tubona wenda bo batari babishyiramo imbaraga duhita twongera twandikira na UN Security Council kugira ngo bo kuko birabo barabifite mu bubasha no mu burenganzira kubikemura vuba mu gihe abandi wenda batari babikemura. Ariko icyo twabonye cyo nuko ivetere yabagezeho mu gihe tutari twakemurirwa ikibazo ngo tubone ko koko yarenganuwe tugomba gukomeza ubwo n'ahandi nabo nibatinda tuzitabaza n'inkiko. Komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu ikurikirana ibibazo bijyanye bishingiye ku mategeko no ku nshingano dufite ndetse no ku mategeko igihugu kiba cyarashyizeho umukono. Birumvikana rero yuko iyo hari ibindi birenze biza bitari muri ayo mategeko twebwe ntacyo tubikoraho kuko tutaba tudafite uburenganzira bwo kugira icyo tubikoraho. Uburenganzira bwose tugenzura ni ubukuye mu mategeko, amategeko y'igihugu no mu masezerano mpuzamahanga igihugu kiba cyarashyizeho umukono. Niba hari amasezerano mpuzamahanga igihugu kitarashyiraho umukono, ayo ngayo ntabwo tujya ibyo ntabwo tubikoraho kubera ko nta bubasha komisiyo y'igihugu bifite yashingiraho mu gukora icyo gikorwa. Wenda nk'urugero hari nk'ishyaka ryitwa ntabwo uremerwa gukorwa mu Rwanda ryitwa Dafu Murinzi rya Madamu Vivari Ngabire akunze kuvuga ko hari abarwanashyaka be baburirwa irengero. Kandi iyo turebye nko muri code penale y'u Rwanda mu ngingo y'ijana na 13 n'ijana na 12 ihana icyaha cy'icarubozo igena ibihano byacyo bigaragara ko kiri no mu mategeko kiri no mu byo mwakabaye mukurikirana. Kandi tuzi neza ko hari n'amasezerano u Rwanda rwasinye arebana n'icarubozo. Akaba rero hari nk'urugero hari abarwanashyaka be twagiranye ibiganiro tuvuga ko bakoreye iyicarubozo turanabipapuriya turabitangaza ariko komisiyo y'uburenganzira bwa muntu muratubwira. Urakoze cyane kuko twebwe mu nshingano zacu navuga yuko hari itegeko riduha inshingano rigena inshingano za komisiyo y'uburenganzira bwa muntu ryavuguruwe mu mwaka w'2018 ritwongera inshingano yo gukurikiranye na ibijyanye n'icarozo. Iyo nshingano rero komisiyo irayifite. Ubu ngubu ikibazo twari twagize nuko iyo nshingano yari itarinjizwa muri structure ya komisiyo. Ariko ejo bundi aho ivugurura ry'imiterere y'inzego za leta isohokeye noneho twa muri komisiyo y'uburenganzira bwa muntu hagiyemo unité izakurikirana by'umwihariko ibyo bibazo. Ubu rero nukuvuga ko nitumara kurokrita abakozi bajya muri iyo unité icyo gikorwa nacyo tuzatangira kugikoraho. Mu by'ukuri murabizi ko gihari icyo gikorwa nako icyo kibazo kirahari mwamaje kubona ko wenda twebwe tuzabimenya tubigenzuye. Ntabwo nakubwira ngo kirahari kandi tutarakigenzura. Ariko kuba igihugu cyarashyize umukono ku masezerano mpuzamahanga arwanya iyicarubozo nakubwira ko ni ukuvuga ngo igihugu gifite ubushake bwo kurwanya bene iyo mikorere kandi ubikoze akabiryozwa. Niyo mpamvu rero na komisiyo yabihawe mu nshingano kugira ngo tubikurikirane kandi uwo bizagaragaraho wakoze ibyo bikorwa nawe akabikurikiranwa n'amategeko. Ubu rero navuga yuko nko muri raporo yacu umwaka utaha tuzaba tugaragaza icyo twabikozeho. Mubona bitaratinze? Ntabwo byatinze kubera yuko ibintu byose bigira n'igihe basinya amasezerano ibintu byose bigira igihe cyabyo
no kugira ngo itegeko rivugururwe bifata inzira ndende habanjeho gusobanura impamvu dubikenewe ko bijya mu itegeko rigenga komisiyo itegeko ryari ryo muri 2013 ryaravuguruwe mu 2018 iyo ntambwe nayo twayishimira cyane kuko muzinzira yo kuvugura amategeko nayo kwifata umwanya none nanone duteye indi ntambwe tubonye mu rwego rwa komisiyo inite ishinzwe icyo gikorwa numva rero ko navuga ko ibintu bigenda bijya mu buryo ntabwo navuga ko byatinze ahubwo byakurikije inzira n'undi zikurikizwa ariko navuga ko aho tugeze noneho bishimishije bigiye kudufasha gukora iyo nshingano hanyuma rura rwandiko muravuga ko mushaka kumenya amakuru ya perezida wa Repubulika amakuru mwayaburiye hehe ko duhora tubona agaragara mu bikorwa bitandukanye nibihe bikorwa bavuga yagaragayemo ukurikiye ko uzi perezida wacu Paul Kagame twitoreye uburyo rwose yagiye wenda reka nguhe nk'urugero iyo urebye nko ari ikiganiro aherutse kugirana n'urubyiruko biciye kuri Instagram icyo ni ikigaragaza ko ahari hanyuma wareba ku kiganiro ku nama yayoboye ndungira ngo umusibo nejo n'abaministre hanyuma mwebwe n'iki mushingira muvuga ko yabuze atagaragara mu kazi kake urakoze cyane munyamakuru Theo ibyo biganiro byose bikorwa twebwe nk'abantu bakurikirana politiki y'u Rwanda cyangwa se bemera politiki ntabwo tubyemera ko ari iby'ukuri koko ikoranabuhanga ririho tumenyereye perezida wacu Paul Kagame tumubona rwose imbere y'imbaga y'abanyarwanda imbere ya televiziyo y'u Rwanda na radiyo Rwanda sinzi nimba uhamuheruka na izo nama waba waramubonye rwose arimo uretse kubona ngo video yasohotse ngo inama yakozwe utazi isaha yabereho cyangwa n'iki biganiro biri live ngo ube wabibona ayo makuru yaheruka ariko byarabaye ku buryo abantu banamuhaga ibitekerezo uzamubwire nanjye nkurikira itangazo uburyo bikorwa n'uburyo umuntu wese yasesengura akabona ko n'ikoranabuhanga rirabikora ntabwo bemera ko ikoranabuhanga naryo ririho ku buryo byagenda gute wowe uratubwira uburyo noneho bimeze kuko urakoze cyane gusa wenda urihuse ugera ku cyanyuma kandi ndakeka atari cyo gikubiye mu irete rimwe oya mwahere nicyo mwahereyeho njye nahereye ku cyambere kuko mwanditse musaba ko basaba ishyaka riri ku butegetsi rikababwira aho perezida ari kuko nicyo cyambere muheraho urakoze cyane oya icyo ni icya kabiri sinzi uko wasomye urwanda icya mbere ni igihe noneho kugira ngo dusobanurire abadukurikiye icya mbere iyo letere impamvu iravuga ngo gusaba kurenganurwa ubwo ni kwishyaka rudatugaragaza akarengane nibyo koko nibyo yagiriwe noneho tukanongeraho ngo no kugira ngo tugaragarizwe cyangwa se hagaragare amakuru ya nyakubahwa perezida Paul Kagame nk'uko abanyarwanda twamwituriye kandi yaraki kuri manda yatuyoboye turanamukunda rwose benshi barabizi ko twamutuye ariko ntago tukimubona ibintu byarazambye ibyemezo bifatwa akavuyo abantu barirahangayitse ariko hakakorwa ibiganiro nk'ibyo ngo yavuze cyangwa se ngo bigaca kuri televiziyo biri bikorwa mu buryo butandukanye ariko ubwo ndasimbutse turi inyuma iyo mpamvu nahereye ya mbere twanditse dusaba ngo umuryango mpuzamahanga ushinzwe umutekano UN Security Council tuwandikira ko ukwiye kuturenganura kuko perezida nyakubahwa ndetse kuko Fred yararenganye arenganywa n'inzego z'igihugu zishinzwe ubugenzacyaha RIB mu buryo bw'amaherere bakoresheje isebanyabuhanga abanyamakuru baramusebya mu mbwirwaruhame imbere y'abanyarwanda hafi ya bose ibyo ni ibintu byatambutse ku maradiyo no ku mateleviziyo no ku mbuga zose kandi bigaragara ko ari akarengane ahubwo yahohotewe ari rwa rugomo gikomeje gukorerwa iyo niyo mpamvu ya mbere twasabaga ngo arenganurwe iya kabiri niyo ubwo wari ukomereje uvuga uti kubera iki mwasabye perezida wa Repubulika ko tumubona kuki mwe mwanditse muvuga ko mutamubona ntabwo tumubona twe mu bamwanya tumumenyereyemo nka perezida w'igihugu mu byemezo byakabaye bifatwa mu nzego izo arizo zose yaba iz'ubuyobozi yaba iz'umutekano yaba hariho hose ntitukimubona uko ni ukuri mu buryo bugaragara muri politiki naho kuvuga ngo inama zabaye ngo hari abantu bamubajije ibibazo waba uheruka kumubona imbere mu manama yabugiye mu masare yabugenewe yaba RBA cyangwa se imbere ya
radio Rwanda cyangwa televiziyo Rwanda rwose akuri ikiganiro live n'abaturage atari ibintu byo kuvuga ngo habaye inama ngo hari ukuntu byagenze ikiganiro cy'iminota 5 cyangwa 7 ukubizi mu mateka ya nyakubahwa Paul Kagame uko yatuyoboye mu myaka ingana gutya tumaze icyo kiganiro bigeze oya ibyo okay ntacyo turifuza ko bigaragara none wabafite amumufite ikibazo gishire nabavugaga ko wenda ari ukuri kuko nabo uko kuri kugaragara nicyo dushaka uburyo umunyarwanda yaciye mugana avuga twanga amazimwe abantu wabona sinzi wenda nimba bugerageje kumva igisobanuro ngo hayi hari ibindi mwanditse musaba mwavuze ko barafinda yakoreye iyicarubozo ese ntago byaba ari ukongera gusubiramo ibintu mwari mwavuze n'ubutaha kuko mwari mwabivuzemo mu iretere mwari mwanditse mbere hanyuma urahita unagikomerezaho iretere mwatanze barabasubije urakoze cyane ni uvuga ngo iyo twandikiye UN Human Rights ariko mu gihe tubona wenda bo batari babishyiramo imbaraga duhita twongera twandikira na UN Security Council kugira ngo bo kuko birabo barabifite mu bubasha no mu burenganzira kubikemura vuba mu gihe abandi wenda batari babikemura ariko icyo twabonye cyo ni uko iyetere yabagezeho mu gihe tutari twakemurirwa ikibazo ngo tubone ko kuko yarenganuwe tugomba gukomeza ubwo n'ahandi nabo nibatinda tuzitabaza n'inkiko kuko nta guno guhozaho mpaka ikibazo gikemutse sinzi wenda nindi cyo nkigusubije nkuko wenda wari ukimbajije hanyuma noneho muratubwira ikigendanye n'iyicarubozo mwavuze mwasobanuye muri iretere okay iyicarubozo ni ikintu kigaragara kandi gisobanutse ntabwo wafata umuntu nkuriya ngo ni muzima uramujyanye umushyize mu bitaro bya Christ Ndera ubutegetse ko bamuteye inshinge izo nshinge ntituzi izo arizo gusa ni zimwangiza nk'uko byagaragaraga zimwangiza ubwonko bamuforomate bamukore nk'uko bo bifuzaga kumukora nk'uko babivuze agira ngo bamuhanagure muri politike iryo ni iyicarubozo ijana ku ijana icya kabiri ni ukwangiza uburenganzira bw'ikiremwamuntu ni ibyo ngibyo naho ni icyo bigenda niyo kugira ngo ababikoze bakurikiranwe perezida Ruda abone ubutabera yemwe na Ruda izina ryayo riveho icyo gisebo n'icyo na Ruda ibone ubutabera mu buryo bugaragara rwose ibyo bintu birangire twese tuvuge ko rwose ubutabera mu Rwanda bwakozwe cyangwa umuryango w'abibumbye hari icyo wakozemo hari uruhare wabigezemo ushinzwe umutekano ku isi ikindi ahangaha umuntu yakwibaza nko ku itariki 20 z'ukwezi kwa munani urumva ko hashize icyumweru yego nibwo perezida Kagame yari yitabiriye inama ya biro y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe yanatanzemo ikiganiro yego ngira ngo ibyo ni ibintu mwakabaye mwari muzi ko wenda nk'inama yagiye azitabira hanyuma wenda sinzi kuko ibyo kuvuga ngo ikoranabuhanga ntabwo mushobora kugaragaza cyangwa se guprovinga uburyo ataboneka bigendanye wenda ni ukuvuga ngo izo video zakozwe na ni tekinikano ntabwo mwumva ko ari ukubaza wenda ikintu kitari ngombwa icyo ni ikibazo kiri ngombwa cyane kuko ni ikintu kigaragara ntabwo turi abantu bavuga ko umuntu adahari kandi ahari ibintu byose tuba twabikozeho ubusesenguzi tukabireba ntabwo amezi agera kuri atandatu perezida aheruka kubona mu kwezi kwa kabiri tugeze mu kwezi kwa munani amezi atandatu arengaho n'iminsi atarongera kuboneka mu mbwirwaruhame ari ukumva ngo hari ibiganiro byakozwe tukabona videwo zimeze uko nguko ari ukumva ngo hari ngo gutya na gutya na gutya hejuru y'ibibazo igihugu kimaze iminsi na n'uyu munsi bikomeye cyane by'ingamba zikomeye nta ruhare na rumwe rwa perezida uyoboye abanyarwanda watowe rwose ku majwi menshi arenga 98%, icyo kintu rero kikagaragara ko ari ikintu kikwiye gusobanuka tukeneye uruhare rwa perezida mu byemezo bifatirwa abaturage tukeneye kumubona yongera guhaguruka nk'uko isi yose ikitorezo yaragurutse uwitwa ko ari umukuru w'igihugu akagaragaza uruhare rwe ntabwo dukwiye dukeneye perezida utanga amatangazo ngo yavuze oya noneho banumve ko n'abanyarwanda tumukumbuye nicyo twanditse dusaba ngo ishyaka FPR riri ku butegetsi yemwe nabereye cyamani bamugaragaze rwose yongere kugaragara nimba arwaye nimba wenda atafite ubundi uburyo yigaragariza
abaturage bisobanuke, nimba wenda ari ubundi bibazo bidasanzwe yaba arimo kubahiriza bituma atagaragara mu ruhande rw'Abanyarwanda bisobanuke. Uko niko kuri rwose niko twifuza. Sinzi wenda nimba icyo kintu nkubwiye nacyo ubashije kucyumva neza mu nyamakuru. Hanyuma noneho wenda hari ikintu muvuga muti turashingira kuri iki gituma ataboneka, hari amakuru dufite wenda yandi, hari amakuru yandi mufite arenze kuyo wenda nkanje nguhaye yuko aboneka, kuko mu cyumweru gishize nkweretse umubwiye uburyo yari ahari yabonekaga mu nama ejo bundi yanewe inama y'abaminisitiri. Ibyo byose ni ibintu, hari andi makuru mufite yandi atandukanye nayo ngayo? Amakuru dufite yandi ni uko ibyo bintu bitavugwa, umwe aricyo dushaka ko ibyo bintu bisobanuka. Nimba igice kinini cy'Abanyarwanda kivuga kiti perezida ntawe, ikindi kikavuga ngo arahari, dukeneye ni unasomyere tere n'icyo dushaka, urujijo rushire ukuri kugaragare ko gukomeza kuba Abanyarwanda bavuga bati twebwe turabizi perezida ntahari, ntawe uri mu gihugu, abandi batarahari gukora inama, ibyo birangire kuko n'ibimenyetso birahari hano muri gihugu, ni ibintu bigaragara. Ubuse wavuga ute ko buri gace ugenda usanga ibyemezo bifatwamo by'ingamba za coronavirus, bamwe bayobowe mu buryo bashaka, ibyemezo birimo bafatwa n'inzego zimwe z'igisirikare, inzego z'ibanze nta gaciro zigikora nta n'iki, ibyo tubifite ibimenyetso bifatika ko dukurikije ibyemezo bigenda bifata mu bifatwa mu kajagari rwose, iyo dukurikije na perezida wacu twatoye Paul Kagame ku majwi angana kuriya, ntabwo ibi bintu yabyemera abaye, kuko kubo tumwemera nk'umugabo wari ufite ijambo kandi watuyoboye mu kigabo. Niyo mpamvu rero ibyo byose tubishingiyeho turi ibimenyetso biboneka, tugakurikiza n'abandi bafite nabo ibindi bimenyetso bagenda bagaragaza, abavuga bati ntawe uhari, ibyo byose turakurikirana nk'uko ayo makuru yavuze, ndakeka n'ayandi yose baragiye yumva. Icyo dushaka ni uko uwitwa umunyarwanda ava mu gihirahiro, bigaragare ngo koko perezida arahari, igituma ataboneka bamwe bakamwibazaho ni ikihe, nacyo kirangire. Ibyo nimba wenda ubutegetsi bwananiye kubisobanura cyangwa se ishyaka ryo ku butegetsi ryananiye kubisobanura, niyo mpamvu twitabaje umuryango mpuzamahanga ushinzwe umutekano ku isi ugisobanure, kuko bafite ububasha n'ubushobozi. Abanyarwanda bose 100% bareke kutekereza uko natekereza uko ibintu bye ku murongo erega nicyo twifuza, nta kugira ngo umuntu wese ahore yibaza ngo umwe arahari undi ntawe ari, kubera iki utwo tubazo tuvuka, kandi ari ikintu cyakabaye kigirirwa umurongo. Guhera mu kwezi kwa kabiri nta muntu utabizi ko ari baheruka mu ruhande mbere y'itangazamakuru rya Radio Rwanda na Televiziyo Rwanda. Ibyo ni ibintu byumvikana. Uyu munsi ni igihe mpamvu ituma atagaragara akumva ngo hakozwe inama, kuri iyo tagarama akumva ngo hakozwe inama ngo y'umuryango w'ibihugu bya Afurika, ariko nabwo mu buryo bw'ikoranabuhanga, ikoranabuhanga nyine ntiwamenye uburyo ibintu bikorwa, dukeneye kongera kumubona public nimba yaba narwaye cyangwa se afite n'ikindi kibazo gituma atagaragara. Ibyo bintu bisobanuka Abanyarwanda bave mu gihirahiro cyangwa mu rujijo, nabo ni wenda n'abahamya ko ari ukuri koko ahari, uko kuri kwabo gutsinde, n'abahamya ko wenda ubwo ntawe uhari nabo bave mu bashire amatsiko nyine, nabo bagaragare ko koko ijambo ryabo cyangwa se ibitekerezo byabo byari ngombwa kubitanga. Ntabwo turi kuvuga ngo ntawe uhari, icyo dukeneye ni uko urujijo rurangira hagati mu Banyarwanda, kuko imvugo ziri kuvugwa n'ebyiri kandi nta gisubizo gihari. Niyo mpamvu twandikiye umuryango mpuzamahanga ushinzwe umutekano, ubu noneho basasa inzobe ikibazo kigaragare mu ruhame mu Banyarwanda bose, ntihagire umuntu n'umwe ukomeza kugira inyinyinira mu nyamakuru. Sinzi nimba wenda impamvu yatumye twandika icyo kintu uyisobanukiwe neza. Hanyuma hari ibindi mwanditse musaba birimo nko kuba baturage batari kubona cyangwa se bari guhari ibyemezo biri gufatwa cyane cyane bigendanye na COVID-19, byo wabibwira abadukurikiye? Urakoze cyane. Ayo makuru twebwe abarunda muri iki gihugu turi dufite ubwiganze bw'abarwanashyaka benshi cyane, dubasha gukura amakuru yose mu gihugu, uko ibyemezo bigenda bifatwa n'ibyemezo bifatwa mu kavuyo, ari nabyo bikomeza kugaragaza ngo ese koko ibi bintu perezida wa Repubulika Paul Kagame abigiramo uruhare,
kuko urugero nago hari ibyemezo bigenda bifatwa mu turere dutandukanye nko mu mujyi wenda biri hari uburyo bifite ariko biratangaje kuba wagera mu ntara mu turere tumwe na tumwe yawe n'amakuru mfite ahagije ugasanga inzego z'umutekano yaba iz'igisirikare n'iz'igipolisi igisirikare kirimo kirakoresha igipolisi bagafata abaturage ntibanajugure n'abana b'imyaka icumi n'abana b'imyaka cumi n'umwe bivire mu isoko bifite wenda urukwavu rwabo niho ko yabo bagafata bakajya gufunga bakaguca amafaranga ubu nimba bagufashe uri umucuruzi bakaguca amafaranga wenda ibihumbi ijana nimba uri umuntu uciriritse bagaguca mirongo itanu nimba uri umuntu hasi bagaguca ibihumbi icumi bitewe n'uko ufite ubushobozi bwawe nabwo kandi bikagaragara ko umuntu uri kubikora ari umusirikare uyobora ako karere wenda nimba ari uturere tubiri wowe ugakuriye ari uri kubikora ni amakuru mfite gihamye kandi niboneye cyanahawe n'umuntu byabayeho ibyo rero bigakomeza kugaragaza ko perezida wa repubulika ibyo binatabyemera abaye ahari cyangwa ari gufata ibyemezo kuko n'uburyo bayabaca benshi banabaca banafata bambaye udupfukamunwa ariko bikagaragara ko ari umukwabo wo kwiyenza kuko ni gahunda ihoraho bakavuga bati uyu munsi turashaka abantu byibuze ijana na makumyabiri cyangwa kuva ku ijana na makumyabiri kugeza ku ijana na mirongo itanu tujyana guca amafaranga bakazinduka kuva mu gitondo kugeza saa yine uwo mukwabo urangiye aho polisi na pandagare bashagajaga igiturage uwo babonye wese avugana n'undi bati ntiwashyizemo metero wenda yambaye agapfukamunwa wenda banamusanze mu rugo wari uje kumureba barafashe barajyanye bavanye mu karere kamwe bajyanye mu kandi baragiye bamuciye amafaranga byabayeho cyane mu burengerazuba mu hagati mu karere ka Nyabihu na Rubavu na Ngororero ayo makuru amwe niho twayakuye ku mukoroneri uhayobora niwe ufata ibyo byemezo ibyo ni ibikorwa buri munsi ayo makuru adusanga hano i Kigali tukayakira neza ijana ku ijana kuko n'uwabiyamuha ijana ku ijana n'uwa bikorewe ibyo bintu bamuca amafaranga arengana bamu ngo abapolisi bari bamufashe iwe rwose yasohotse mu nzu agiye kureba umuntu wari umuhamagaye yambaye agapfukamunwa bakivayeho bamujyana gutya ibyo rero ugasanga ari ibyemezo by'akajagari bigaragaza ko koko perezida dukunda twemera kandi twataye abanyarwanda ku majwi angana kuriya atakwemera ibyo bintu rwose munyamakuru ibyo ni dufite impangiro nyinshi zishobora gutuma dutabaza kuko abanyarwanda bari mu karengane no mu kaga hanyuma noneho nimutubwire icyo ishyaka ruda riri kuvuga kuri ibi byemezo bya covid byafashwe n'inama y'abaminisitiri ejo hashize urakoze cyane munyamakuru icyo rivugaho cya mbere ni icyo ngicyo nakubwiraga hejuru kuko ari ibintu biri mu gukorwa mu kavuyo icya kabiri ibi byemezo byafashwe ejo bundi icya mbere hari ikintu babanje gufunga cyari amasoko yaba ibyo mu mujyi yaba irya Nyarugenge ariko kumva ko ibisobanuro batanze ari uko ngo ayo masoko yimuka akava ngo akajya hirya ya Kigali ukibaza se korona virusi yaba iri muri iyo nyubako korona virusi ko ari virusi igenda yandura hagati y'abantu ku wundi gufunga amasoko ngo bagiye kuyimurira hirya n'icyorezo birukanye ugasanga nabyo ni ibintu bituje ubuziranenge icya kabiri ibyemezo byafashwe ejo bundi kuwa gatatu nijoro ni ibyemezo byafashwe ukabona ko ari ibyemezo biteye inkeke ntabwo ukwiye kuvuga ngo urugero naho mu mujyi wa Kigali amasoko barimo barageza saa kumi ibintu bakamenagura ibintu bakanyanyagiza amakuru ndayafite ahagije mu masoko agiye aciriritse mato mato bakava ku buryo bageza saa kumi n'imwe na mirongo ine nta muntu n'umwe ukiri mu isoko cyangwa utabasha kubona icyaha kandi nyirizina ngo ibyo ni ibyemezo byo kurwanya korona ese korona hari amasaha yanduriramo hari nayo itanduriramo icyo ni icya mbere icyo cyemezo turakinenga ijana ku ijana ari nayo mpamvu bagifashe batarebye kure ntabwo bakoze ubushishozi sinzi wenda nimba hari ikindi kintu cyaba kibyihishe inyuma kuko ntabwo ari icyemezo ubona ko gikwiriye ngo kuvuga ngo aya masaha aya n'aya turahungabanya n'umutekano umuntu ibicuruzwa bye turabimena ibintu turabinyanyagiza urugero nabaha ni nk'amakuru nahawe n'umwe mu bantu bacururiza mu isoko rya hariya ikinyinya aho bita mu kigutiya ku munsi w'ejo baba bamena ibintu aba amafu baranyanyagiza ubunyobwa baranyanyagiza imineke barahwata inyanya baramena ibirayi barajugunya abantu n'ibiki byose ukibaza ibyo byabaye abacuruzi b'amabutike bafunze ngo mu masaha saa kumi zuzuye bari bamaze gufunga aho mu isoko bari ibyo bagakoreraga batangiye saa kumi ngo na mirongo ine bageze saa kumi n'imwe na makumyabiri n'igice bose bamaze kubamenyesha bagiye ukibaza ibyo ni ibyemezo ni korona iri kurwanwa cyangwa se harimo n'akahimano cyangwa se n'ubundi bugizi bwa nabi cyangwa n'ubundi rugomo ntabwo ari uko ari kurwanya virusi kuko virusi igenda mu bantu kandi amasaha yose ayo masaha bemerewe gukora si bwo korona idakora
noneho ngo yayandi bafatira ibyemezo iba aribwo igenda. Ibyo rero tukabyamagana, ibintu byagomba gukorwa mu bushishozi, mu bugororangingo, mu buryo busobanutse. Sinzi nimba wageze ubona n'ibintu byarayiva muri uyu mujyi wa Kigali, abantu baraje bicaye mu bicaje mu muhanda batondesha umurongo kuva saa moya, urabizi umukwabo wari watangiye, abantu baraye bicaye ku muhanda kuri kaburimbo kugeza mu gitondo. Ubwo se korona nini, ibigaragara ni uko nta ibyemezo byafashwe rwose, ntabwo ari ibyemezo birengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ahubwo biri kugihonyora. Kuko ni ibintu bidashoboka, ni ibintu bigaragara ko ari ibintu bitari byiza. Hagafashwe ibyemezo umuntu wese abona ko koko ari ibyemezo bitamubangamiye, cyangwa se bigaragaza ko ari ukwirinda, nk'uko hashyizeho amategeko y'udupfukamunwa, wenda hagafatwa n'ingamba zo gukora ubukangurambaga bati mutahe kare, nk'uko bari bashinzwe bakurikira bakora iyo siriviyanse mu baturage cyangwa no mu handi hose, yaba umuhanda n'ahandi hati ntimwegerane. Ibyo ni ibyemezo byiza, ariko gufata ibyemezo byo kwangiza ibintu by'abantu, kunyanyagiza, kujugunya, gukubita, icyo ntabwo ari icyorezo urwanya. Sinzi nimba twarabinenze cyane, ubyumve tugiye kubiganiraho, byaba umwanya muremure kumve ngo ishyaka rudukuriye. Ni ibyemezo byafashwe bihubukiwe, kuko ntabwo bicaza mu muhanda, ntabwo bicaza muri metero, mu ntera ya metero, hari abo usanga banegeranye kuko ari mu gihano, kuko nabo bafashe ngo ntibambaye agapfukamunwa, barabafata bakabakubita imodoka bakabajyana, barabafata kwasiteri uko intebe zirimo zibaza imyanya, nk'uko mbere abantu bicaraga coronavirus itaraza. Ubwo abo ni abajyanye guca aya mafaranga na kubwiye haruguru, bakabatsindagiramo nimba ari kwasiteri ryabo 38 uko babashyiramo. Ese ubwo icyo cyorezo barimo barakirwanya cyangwa baragikwirakwiza? Ahubwo ibyo rero tukabireba, ibintu byose biri mu kavuyo. Icyitwa ngo ni icyorezo kiri kurwanywa, ahubwo nibwo kiri gukwirakwizwa kubw'inyungu zabamo. Twarabinenze cyane, ntabwo ibyemezo byafashwe rwose ari ibyemezo byakorewe ubushishozi, ni ibyemezo bibangamiye sosiyete y'Abanyarwanda, Abanyarwanda bose muri rusange.